ntanteke wagira ngo umuntu nkaba yabwishyura ubu nta nisoni gafite kasha kuri tugaburira ari imituri ubuse kabangutse kakaza mbanaga kodesheje ngo kaze kantekere neza ukagira ngo hari wenda karamutse kabuze nyene nabura nabantu nze kwanza mbanze nkwereke mbanze ngahamagara ubundi numva ibyako oh no ukaba bw'iki gihe sigeye bujyanwa n'inzira ebyiri ngahamagara numva cyae ma Ingira kandi Reka ndambahamagare bwa nyuma Nibatinda ndahita nifatira undi Kwageze mabusha Hakuse ko numva utangiye kwitonganya Watuje tugakorera akazi kawe ubundi kaduha ya Burabona ari we tuje kwigiraho guteka Kwitonganya se Urabona mutantesheje igihe Ariko se ubundi mugira amatelefone Ukodesha abantu w'abakene nabyo rwose ibi nabyo ni ibibazo Abantu bategira telefone nk'ubu nabakodeshereje ikigogo Umva Ntabwo muzi ko ngiye kujya ku rusengero Kubatirisha umwana wanjye Ninibeshya nkaza nkasanga mutabirangije Turabonana Vana hindurusha ahubwo turekire nk'aba baza hiri twitangirira akazi Nenda se bakubwira ko nabazi nka yose Niko Abantu batanu ngiye kwakira Nibona abagiriyo nka Chabizi no kwirwa bigenda n'amasahani mu nzira gusa. Ibyo tubireke. Gusa nizera ko hashye ibyo bashitsi natwe wateze tukaza kubonawo. Hari ibyo aya masahani ibyo byita marketing. Bajya ngo ngende nta mumaza kundi umutetsa abantu benshi bagenda bancaka nyine nibona ari biraka. Ha byinshi se nenda kubwira kuja guhagira iwanje. Umva, uteka ibyo nahashye, ibyo nta hashye ubireke. Urese mama, babatetse nago barahagera. Ko nago barahagera. Noneho twe gutubonye ibyo byo kumuhanda. Sara Isereye Queen ni ujya kubatirisha. Ariko boss ndabonaga kubwo ari keza atari na Isereye Queen. Fuck. Nuzongera kumvugiramo. Kumva neza cyangwa nzakwirukana. Aha. Mugabanye ubugo rye mutangira akazi. Mu gikari hari umuhungu mugende ibyo mukenera byose arabibereka. Enjo twigira kusengera. Ukosha. Nga fifi mu gikari batubwiye. Gafefe ni sosha agikuriwe akireshye akuramo muzuru wacu nazo nasiga wote surushi karusa gusa funke ngo ce kurushi umva sha nabatari wowe byarabanani ntaswe wowe what umva sha kadomba uko kujya utazamenyera ahubwo nyereka ibyo guteka ho biri what ibyo guteka birebe muri iki cyumba niho biri sima itirazo tumboni sima umaze giye ni sima gasikira utumboni sima Wow, eu fumo até mais a deixa. Zé, como é que você diz? O mundo não varou a cabeça. Chai! Ubundi nyama zarananisha nanjye nzajya ndya amasha Alo aya ari nana o manipule como mi kupi senera que mi lada Yeah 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 Ko so konde maza Ske argino rgiwana kandi mwere Takiri o mireke Oh no! yambitse habaye iki ngo habaye iki babatetsi wazanye ni barateka amashu bayirira ibishyimba babyirira noneho bageze ku nyamazo baziriye bahera ku kuguru bageza kwitako byose babiriye babima kandi nge banze kumaho nimwe kandi twasigaranye siga utabimbwira we nta kuni nyama bazirya batazibuze nabahaye akazi ko guteka nabo nabahaye ko kurya
ry'inyama ahubwo rekanye run Riko yo kuri kwiruka ugasiganye ko buja nuko wumvishe inyamanye none mwambira gute ukuna here mu gitondo kubatiza iki cyana cyanyu nangiza mukambira ngo inyama zashize nge nabyemera sira kareka ariko pastor nawe koko wihebe imana ni gute wakumva inyama umutima ukakujya mu kibuno ukabuvuye mu byawe wagiye uzigura ukaziriri wawe ukaziryo kazihaga rwose ngo nzerya zijya nkazihagane mu mwama ya mahu njya kwindukiza ngajya kumva murakomanze ngo nimbatize abana ba ubwo rero byanze bikunze nzajya nzirya mu birori by'abana ba Harrison Paste tuza nitwana zibura ndakugurira ikiro kinguruba kuko ndabizi rwose burushete zo sinabona ziguhagisa inguruba ahubwo kamisa ya myiza kungurubeho nakemera ngavuga ni vanje intagatifu kamisa amenya akantu nkunda Aha reka mbareke mu kinyarwanda baravuga ngo imvura inyagira ibyisanzwe je nitsangwe n'ibishyimbo ndabirye Oh no Mvawe ibyo mubireke na kuntu kumunsi batizwa ryanje najya nda mu rugongo ngiye kurya ibishyimbo ubwo rabatetse najya ngame na hamaza ashushye Muve muri ubwo butiko nimwatinda turasanga n'amasefura abayariye uzinzara abafite Oh my god Ibyo mubireke tugende mbere kuko bakwita imbwa itaramuka What Ga sitiri wanje ikireze cyande Oranta temba vanga bazeranze ga sitiri wanje ikireze cyande Oranta temba vanga bazeranze ranze ziranze Maze giye nishima ikireze karibu ndabona tuhageze Dore nibyicuro byateguwe mwakinjira mu kwicara Kasiki baje gira vuba Bashitsi beza rero ndabona tugeze mu rugo reka pastor abanza turagize imana murakoze cyane ugize uti mbaragize imana ubwo urumva ngiye nabaragize imana ntarabanza kurya ubwo yurumva yo yabaragirika bageza y'amahoro tumurire pastori reka mpamagara abo mu gikoni batugeze hayo mafunguro kandi atugere ku mutima gasikiri Mabuja Ayo mafunguro niba yabonetse Funke Naye tuzenera tukayarya Amafunguro yatunganya ahubwo se muri bangahe Nyambaza ni nyama zingana namwe Eh batanu Ubiza bwawe ni ndarugero Ukungurewa Ukumuteye Yeah Alo Babimbwiye ngira ngo barambeshye. Ibi biryo uzanye inyama ziri hehe? Ziri hehe ko nta nyama mbona? Mwazishyize hehe? Yesu! Ariko mabuja nawe waranshanze. Nimba inyama zabaye nkeya, ntavuga ngo reka ngure intoryi kugira ngo abashyitsi batakubona dodo mu menyo. Unakoze ikosa koko ahubwo wakabaye unshimi. Icyo ntabwo rarya ibishyimbo. Ahubwo reka nze nkora akantu. Turashize none. None se niba zabaye nkeya, izo nkeya zo ziri hehe? Ariko ushobora kuba wambonye mu mugore, reka nze nkora akantu. Umva Ngiye kugukubita mugire ikimuga ndakugarura inyama zanjye Ngo mama nago ava ni bataduhe inyama zacu Nukuri ko imana nge nta nyama nariye pe nge natetse amashu kandi amashu nariye nabasigiye Uyu nguyu gasikiri niwe watetse inyama Nge ntabwo nge nge inyama pe Wambwaho Watuje bakatukubitira hamwe niba natuvuna watuvunira hamwe Uragiye kwihagarika nka sanguro zimaze Umva karagasuzugwa kajogi nyumose Nini bwabo gusa. Sibwo rwancutse siyo rutancuka ziranye matu batuzizize. Nge se nagushutse ngiye ndye inyama. Wavuze ko washutswe n'inda yawe hama hamwe. What? Umva, umva fuzi imyaka itanu. Ifunguzo y'akazi jugunye. Action. Eva. Nenda sa kubwiye ko nabaze inka yose. Nikosha. Abantu batanu ngiye kwakira nibo wari butekere iyo nka bona bagire
Action. Ariko boss ndabona kuko ari keza tari na Sally Queen. Action. Aha, ahubwo Action. Eh, ayo mafunguro niba yabonetse mwayatuzanira tukayagenera tukayakoresha icyagenewe.